noneho ngiye nk'umukirisitu narabyibazaga ntiyise yakidaterana sibyo ugasanga nabaza nk'abashumba ba ADEPR abarijionali nje nkunda kubaza kuko nta muntu ngirira kubwoba uzu kuntu batsubizaga ngo karangwa ngafite bashuti be bakora muri leta muri RGB mu basirikare bakomeye ngo muki ngo nibo babitegeka ngo nibo bategeka ngo nasimbuzwe maze nkata ireka kuri manganya muri leta Kagame ntabwo ibyo bibaka ntabwo muje mubona ukuntu Kagame abwizaga abayobozi ukuri bazaga mu byaro bambaye za nkweto zihagaze nk'ibyuma akababaza atariko mubaga mugiye mu kazi ni biki nonosora uko bizagenda ariko kubera bya bindi ngo ni munsimbuza murakabona ngo mfite igingonga bashuti urumva ngo nicyo cyatumye adasimburwa ari nabyo nabwenya ko ha Perezida wa Republika nti niba ari byo koko niba abayobozi bacu ba ADEPR bitwaza harimo izindi nzego bitwaza koko uretse ko ibyinshi abantu bakunda no kubesha bakibeshera ugasanga umuntu aribesheye sibyo niba ari byo koko nyakwa Perezida wa Republika nagiraga ngo azana biperereze nasanga ko hari abantu bihishe inyuma yaba byicitorero azaba dufungire hubwo abafunge noneho byo kose reka nkurugero nubu nje uyu munsi ungiza amahirwe nkagera muri ayo matora ayo baba bari gutora nje sabashumba 30 basoza babashomba 30 z'ubwoba bayoborana iyo wamujana yashayo aba bashumba buturere ndakubwiye nubwo wamujana mu gishanga yashayo iyo wamuyobora ngo sinyibi de ngo sinyibi umuvugeza ze ngo sinyibi yemeraho kugira ngo ari kumwanyawe wazobwoba bayoborana abo ntazi se nibanda noneho icyo nshaka kukubwira ko nanjye ubwanjye ubungubu habaye amatora inkagira amahirwe nkayageramo sabashumba 30 buturere n'abindembo 5 sibabe 35 wenda nabandi bibigo nk'abutuntu nka 5 si 40 nanjye ubwanjye nabagura nje nshaka no kugurisha umurima nkabagura nini mu ntore Bakunzi ba televiziyo impuhwe turagarutse mu kiganiro cya kabiri n'uyu mutumirwa wacu nk'uko mubizi hariho abantu baba ari intwari bagatinyuka gukora iby'abandi bananiwe kuko hari igihe abantu bamwe ibintu babifata nkaho ari ibyaha cyangwa se bakabifata nkaho ari ukwisumbukuruza ariko abantu benshi bagiye baba intwari mwisi bagiye bakora iby'abandi bantu bananiwe twasuye umuturage wo mu karere ka Burera wakoze ibitangaza ari ikiganiro cya mbere twagiranye kijyanye n'uburyo yasabye ko itegeko nshinga rihinduka kugira ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yongere yiyamamaze hanyuma rero uyu munsi yongeye kwandika yandikira noneho nyakubahwa Perezida wa Repubulika ese yamwandikiye amusaba iki reka noneho tumusabe abanze yibwire abantu badukurikiye nkuko nabivuze nitwa NSHIMIYIMANA diriye nk'abantu umugabo ufite umugore umwe n'abana babiri nk'abansengera mu itorero ADEPR paruwase ya Butaro akarere ka Burera ntara majaruguru nk'abantu umukirisito muri iryo torero NSHIMIYIMANA Adrien ndimo ndabona ibaruwa aho hirya sinzi niba wazereka abadukurikiye ndabonaho amakashe abiri wenda muri kamera batushyiriremo izi nibaruwa ibaruwa hano zanditse ngira ngo babashyiriramo mukareba hariho ikashe amakashe abiri amakashe
hariho kashe mbonye ya ADEPR indi kashe iriho ni kashe ya hehe ni kashe yo mu biro bya nyakwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ubwo ni kashe yo muri presidence hariya ni mu rugwiro wagezeyo nagezeyo kandi banyakira neza. Mu byukuri njyewe ntuye muri Kigali ntago ndatinyuka kuba nagera hariya hantu numva hatinyitse. Watinyutse ute kuba wavuga uti reka mpaguruke mve Iburera ngende ngi Kigali ntege ku mafaranga yanjye njyane ibaruwa byakuzemo guti hari ahantu ntabwo hatinyitse kubera imitegekere y'ubu turimo ubuyobozi bw'igihugu bukunda abaturage ujye ubona ko rimwe na rimwe na madamu wa nyakwa Perezida wa Repubulika na Perezida wa Repubulika batumira abaturage bagasangira rimwe n'ibigori bagatumira n'abana bakagiwe nabwo iki gihe turimo kujya kwa nyakuba Perezida wa Repubulika cyangwa n'ahandi uri umuturage bibujijwe kuko abaturage twahawe ijambo. No kuvuga ngo wewe wemeza ko abaturage muri iki gihugu cy'u Rwanda bahawe ijambo. Twahawe ijambo cyane katari nabwo bwa mbere nahagera iyi ni inshuro ya kane ngeze muri presidence. Mo izo nshuro zose ukarenye wajyaga muri presidence gukora iki? Inshuro ya mbere nari njyanye ibaruwa yanjye yasabaga ko itegeko nshinga rihinduka nari nandikiye sena ariko menyesha na Perezida wa Repubulika. Ya kabiri ngeze iwacu mu cyaro icyo gihe nari nyoboye abacuruzi bose biyo baho ngaho iwacu muri uwo mujyi wa Butaro. Noneho bumvishe kuri radio no kuri bumvishije ibintu byiza batise kuki wagiyeyo twewe kuki utaretse ngo tugutume nabo bahita abandika ibaruwa ya kabiri bayisinyara abantu 210 nabo bashaka no kunterereza itike ndabyanga ndavuga nti ndishoboye n'iyo baruwa nayo narayizanye mu nteko nayo bari bamenyesheje Perezida nabwo nyijyanayo. None ibaruwa ya gatatu niyo nandikiye nyakwa Perezida wa Repubulika noneho mushimira ko icyo gihe yatwemereye bikagenda neza ndetse nanashimira ingabo z'igihugu zabohoye abanyarwanda bityo nshaka nituro nazatura nashimira ingabo nabyanditsemo nsanga ntaribona ahubwo ndavuga ngo mu bushobozi buke mfite n'imbaraga nke zo mfite kugira ngo ngaragarize nyakwa Perezida wa Repubulika ko mushimiye n'inkotanyi yarayoboye mu kubohora u Rwanda. Ngiye kubakira umuturage inzu nyihere hasi kuri hasi nyizamure yasigaye byose mbikore nyubake gahoro gahoro kandi nyubake aho inkotanyi zamanukiye zije kubohora u Rwanda muri uwo mudugudu. Nayo kwa nagiye kumushaka ubinzu maze kwisakara muri no minsi ndakoye ndayikora hafi nisaje nagiye ngerana amahirwe mbona n'abanyarwanda beza bavuze bati iki gitekerezo ni cyiza nakanyujije kuri WhatsApp cyo gihari ku munsi wo kwibohora ndavuga ni kubera batubuhoye narindi shimwe naho ingabo niyi nzu ngiye kuyubaka hagira noneho ababyishimiye cyane mfite hano kuri WhatsApp uwa mbere ati nanjye nzaguha agafuka kisimu ndi nzago gutyo. Rero iyo baruwa ni ya gatatu nari mwandikiye noneho iyi ni ya kane nanditse. Iyi baruwa ya kane yatuzinduye tukaza hano ndabona NSHIMIYIMANA intara y'amajyaruguru berera kuwa 10 Adrien yibagiwe ntago ari nyine ninjye wabyanditse ariko uwanditse kuri ordinateur ntabwo ari nje ubundi wize amashuri angahe
Niza tatu. Urabona ko hano na umugutegura bari wahari hari ho ngo n'umurenge wa Butaro wagombaga kuhajya n'umudugudu na kagari. Areka kwibesha bibaho birabyumba biribesha. Ndabona ngo Office of the President bakoze reception barayakira ku itariki 10 z'ukwa 9 ADEPR ikora reception ku itariki 10 z'ukwa 9. Impamvu gutabariza itoro rya ADEPR ku rusobe rw'ibibazo byinshi byananiranye bihoramo. Sabanya kubaho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda kubyinjiramo akabikemura kuko abo bireba byarabananishye. Aha, nyako wa Perezida wa Repubulika reka naye gusoma ibaruwa kandi wewe wayanditse uhari. Ibi bibazo uvuga byananiranye muri ADEPR tuviri mozi kimwe ku kindi nibi. Wenda uravuze ngo ubonye zino resebusiye byiri. Ariko nabwo arize byiri gusa. Kubera mu kwirinda icyorezo cya corona ahenshi usanga ubu arokoherezayo ikintu ukoresheje ikoranabuhanga email. Rero nakoresheje email urabona ko ubu kuri hano hari amakashe yuzuye. Bariho rwose. Kandi barayibonye kankufashe hano mbahindure. Mugire vuba regi page ninde ibaruwa ndende. Abantu bamenyeshejwe Ministri w'Intebe, Perezida wa Sena, Presidente w'Inteko Ishinga Amategeko, Ministri w'Ubutabera, Ministri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, Umuyobozi Mukuru wa RGB, Perezida wa CPR, abagize Biro Nyobozi ya ADEPR bose, abagize Seya ya ADEPR bose, aho ushyira bose uwagiye ubaha buri umuntu wese agakopike. Abagize inteko rusange ya ADEPR bose, abagize inama nkemurampaka ADEPR bose, ubuyobozi bwa RSSB mu Rwanda. Hanyuma mbere yuko wenda nkubaza ibindi bibazo, tuvire imuzi, nibihe bibazo wabwiye Perezida wa Repubulika byugarije itorero rya ADEPR cyangwa se ngende ngusomera kimwe ku kindi uduha ibisobanuro. Ikibazo cya mbere wavuze ngo ni ukwica amategeko nkana agenga imitegekere ya ADEPR no guhindura amategeko buri kanya bagashyiraho ingingo zizatuma bakomeza gutubanga itorero ry'Imana. Hano washaka kuvuga iki? Icyo nashaka kuvuga hano ingingo bishe bwa mbere mu matora ya ADEPR yari ariho mbere yari meza kuko umuvugizi n'abamwungirije cyangwa biro nyobozi yaratorwaga igatorwa n'abaturage ariko ubu ntabwo igitorwa n'abaturage itorwa n'abashumba b'uturere 30 kandi umuturage ari mu mudugudu no mu kagari no mu murenge kandi uhagarariye abaturage mu murenge ni gitifu umurenge yakagombye gutora perezida ni gitifu wakagari yakagombye gutora twabaturage turatora ariko haraho bigera tugatora inzego zavuye hasi zikazamuka ariko umuntu rero wakagombye guserukira abakirisito bo mu murenge ni umushumba yowe paruwasi ariko kugira ngo bihindurire amategeko bajye baguma ku buyobozi ndetse no mu matora bajye batorwa nabo bashatse cyangwa nabo bimitse bahise bakuramo abashumba ndetse icyo gihe hazagamo n'abayobora ibigo bikomeye nka hopitali nk'ira hopitali ya Nyamata ngo icyo gihe mu matora nk'umuyobozi yabaga yaje gutora abo bose bakuwemo rero ahani ho bahindura amategeko uko bishakiye bashaka gukinyiza bamwe ngo bavemo ubwo nkibaza none ubwo ko batorwa n'umushumba w'akarere kandi urabizo umushumba w'akarere ubatora nibo bamushiraho none nje wanshiraho sinkutore rero niyo mpamvu njyewe byambabaje mbona rirategeko rigomba kuvaho mu nama rusange hagasubira habashumba kuko nibo numwa zacu nibo numwa zacu bagomba kuja kudutorera bagavayo bare kutubwira ati twatowe neza ko ntabwo wagura abashumba ba ADEPR bagera kuri hafi 700 bo nzi kutabagura icyo gihe amatora yabaga
arimo nk'abantu igihumbi none abantu miliyoni ebyiri n'igice eshatu ubundi abantu miliyoni ebyiri n'igice ubundi ngo nababatijwe mu bantu bajye banasobanuka ariko urumva nababatijwe ariko nk'ubu mfite abana babiri batabatijwe bakiri bato bongereho urumva kitora ADEPR ubundi rifite hafi nka miliyoni enye rero niyo mpamvu aha navuze ko bahindura amategeko uko bishakiye noneho ureka nkubwire ntaribagirwa gato ngo ubu noneho hari n'ikindi bahinduye muri iyi minsi muri ya minsi ngo hari ikindi bahinduye niyo makuru mfite ngo umuntu wese wabaye umuvugizi n'umwungirije ngo itegeko bashizemo noneho ngo niryuka zava ava ku buvugizi niyemererwe kuba umushumba ngahubwa akaba regionali ukibaza ngo uware regionali azajya he urumva ko itorero ryacu bari hinduye butike bari hinduye twewe abakirisitu twiyubakiye insengero zacu nitwe tunaziyubakira n'imfashanyo y'amabati twahabwaga ku bwa reverandi usabwa imana hari imfashanyo y'amabati yahabwaga amaparuwase ubu ntigitangwa urumva kandi abadive batanga amabati asakara insengero zose nibo bayatanga ariko iwacu ubu zavuyeho urumva rero biriya ni ibintu twe twiyubakira insengero tukagura ibiseke byo gutura amaturo imana kandi amaturo tuba tuzi ko agiye gufasha abakene agiye gufasha ndetse n'abakozi b'imana bakarya kugira batuyobore neza kubaka insengero amashuri ariko ubu siko biri ahubwo twenge nkababazwa ko tutanga ya maturo tukiyubakira insengero batadufashije tukikorera ibikorwa byacu batadufashije barangiza bakabirwaniramo barangiza bakaza kubitegeka uko bashaka bakaza kwiyita abantu bakomeye bakihindurira amaranka muri iminsi umaze iminsi uri kubona ko hari akantu kari gucicikana kuri WhatsApp inama ngo bari bafite mu minsi isize ntibuka neza ngo yari iyo kwiga kwiyongerera imishahara kwiyongerera imishahara muri corona niba umuvugizi amakuru mfite ngahembwa muri miliyoni eshatu sibyo bisa bivuze ngo yashakaga ko ngo azaje ahembwe nye ariko aho nkagiraho ikibazo niba ari byo koko ahubwo ariko urabizi ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu uyoboye miliyoni 13 tumuhishimwe nta wundi ntabwo kiri wavuga ni igihembo nishimwe uzi ko tumuhishimwe ritoya narya ariko rita uzi ko hari ikinyamakuru merutse gusoma ngahembwa miliyoni 6 ari Perezida uyoboye miliyoni 10 uyobora ADEPR ahembwe enye ntabwo ibi byababyo none subundi nje mfite ikibazo iyo bari kurahira tuba dufite igiterane iyo bari kwimika ngo nemeye gukorera ubuntu nemeye ko nazaye mu kiritorero nemeye ko ari umunyamahamagaro gusa ubundi zi miliyoni enye eshatu zaje zite nabyo birambabaza rero ibi ni muri bimwe byatumye mbona ko bahindura amategeko uko bishakiye ari nayo yayandi bari barahinduye bakavugamo ngo umuntu wese agomba kwitwa bishop na poteri kuri wowe wemeza ko kuva bahindura biriya bintu nawe umaze kubibona ko byabaye ikibazo kuva bahindura bagakora assemblée générale yaririmo abayobozi b'amaparuwasi ubu ngubu ikibazo cyamaze kuvuka kandi koko tugereranyije amakonfuri cyangwa se amakimbirane yabaga muri ADEPR imbere ntago yari menshi ariko uyu munsi bisigaye ari menshi cyane nawe niko ubibona kuri iryo tegeko rigomba guhinduka niko mbibona iryo tegeko rigomba guhinduka njyewe ubu nibatanarihindura njyewe nzarega nzatanga ikirego mu rukiko rw'igihugu uzarega nde nzarega ADEPR na seya ibyo abo bombi nzabarega ariko ntabwo nzaba ndi kurega abantu ku giti cyabo nzaba ndi kurega ikirego nasobanura mu gatwa wenda nzabinonosora icyo gihe ariko ndabizi bizahinduka ikivuga ngo
ndasaba guhindura itegeko mbonari bangamiye abakirisitu ba ADEPR aho batagira uruhare mu gutora ababayobora bagatorwa n'abantu 40 gusa kandi ari miliyoni 3 na icyo kirego nzakirega no ese nuzi ko ari umuntu yerutse kurega agatsinda ari kurega itegeko ngo ryabongamiraga ikimama si yatsinze si Bijyanane na Seya ubu yananiwe gufata icyemezo mu bibazo turi bukurikizeho aho Seya irimo abantu 16 batanu ba biro n'abandi batanu n'abaregionari batanu iyo Seya yurabona idakwiriye guhinduka itegeko rigenga none se Seya yaburite kunanirwa ariko nawe rwose uri umunyamakuru ariko hari ibibazo urukumbaza nkabona urukwigiza nkana Seya yashizweho nande yashizweho na Karuranga umuvugizi Karuranga yashize mabe John ashira mabe uri ushinzwe imari ashira mabe uri ya mujanama ashira mabe Seya iyobowe na buri ruhande rwishiriye imuwe iyo Seya weho wabafatira icyemezo barakwimitse ubu wampikaramo na kashe nkagusezerera ntibibaho iyo Seya rero igomba guhinduka nayo igatorwa hakurikijwe abaturage akaba ariko tuyitorera kandi iyo Seya abayobora bose bakava mu ntara zose z'igihugu nikubibona kuko ubundi babanomaga karonka kazanuwe ku mugane n'undakazanuwe wowe urabona ko bikwiriye ko ahubwo itorwa ikagenda itorwa iturutse mu gihugu cyose ikazamuka ikagira hejuru kandi kwa baturage tuzi no gutora utadukinisha buriya dushobora no kudatora umuntu turabona uzashukwa n'amafaranga turumva ahubwo tuzatora n'umuntu urusha Karuranga ubukire kuburyo atazamuzanaho ngo ndaguhe igihumbi kuburyo wenda hari nk'abagabo bavugaga neza tukabona reka mvuge ko hari umunyamakuru nibutse uriya munyamakuru ngo ni bari herofase barore kereofase uriya ngo ni pasitoro nigeze no gusengeraho bitaremera ari uhayoboye ariko nje hari ibintu mwibazagaho kayobo kari pasitoro akaba mbona gafite ibitekerezo byiza cyane nejo bundi muri baza perezida ganira na perezida nabonaga arimo neza ariko kutatavugira itorero kutatazamura ibitekerezo by'itorero cyangwa atinya kwivamo ubgatinya rero nje muvuyemo ubundi umuntu none avugira itorero ari pasiteri nibamuhagarika bamuhagarika se umuntu uvugisha ukora yahagarikwa ahubwo ikigwari niwe wakakwiye guhagarikwa none uri akrofase barore yagakwiye no kuja mu kanama mu nama y'ubutegetsi navuga ari kijana yabizambya kubera akazwi mu gihugu bakamubaza nka perezida akamubaza kukimba abaturage bizambya umaze icyaho ahubwo bakamubaza ibibazo hari nundi nja numva ngo uyobora ngo amafaranga muri beneri ngo akaba ari mwarimu ngo mwarimu wa Nyarugenge ngo mu cyongereza mu teraniro ry'icyongereza yirwa ngo professeur Kigabo ngo ni guverineri w'amafaranga y'u Rwanda ngo nibashinzwe kudata gaciro sinze uriya aramutse ari nko mu nama y'ubutegetsi nta wamuvuga ubusago ngo girutsa hari abashumba b'abaregionari bayoboye itorero kare urumva baritangije bakomeje buno hari abo njya numva hano nakibuka amazina bakuze bazi ubukirisitu bakijijwe bariya bagomba kuja mu nama y'ubutegetsi no mu nama ikemura ibibazo ariko muri zo nama z'ubutegetsi barafata akamfata nkanje ubu nkanje nyira nama y'ubutegetsi utanyinisha ngo nta mashuri mfite ubu nayijamo kandi nta wanzanaho ngo uzangira pasitoro se ngo uzangira sike ngo uzama amafaranga se
uzama amafaranga se kuyashaka ko mfite amaboko birananiye nta iriya nje nayijamo kandi nta wamvuguruza na nta wazana parapara mutorero ngagumeho urumva buri uyu mugabo ngo ni se ya ngo nibayika ni karisiti uriya mugabo nawe ibye ntabwo bisobanutse kuko nawe amateka ye ubundi kugira nandike ku muntu manzaga kumwigaho uriya mugabo nawe uyoboye seya nawe ngo mu ntangiriro zasize uko yatangiye nuko ameze ngo ntabwo byari bimeze neza ngo yigeze no kuva muri ADEPR arasohoka ashinga irye dini riramunanira aragaruka niyo makuru mfite ariko niba ariyo nago mbize abamugaruye rero urukumva uriya afite indi mibiri ntabwo ari perezida wasenye waseya navuga ngaruzuye neza kuko yaba yuzuye ubukuri yarafashe ibyemezo ari perezida waseya yuzuye ntabwo umuntu ufunzwe amezi umunani reka tukigereho ngahita aja mu biro ariko reka nkubwire reka nyigereho umuntu ufunzwe amezi umunani yamara amezi umunani se itarafata icyemezo bivuga ko se irwaye katugigere ikibazo cya kabiri wagize kuri perezida wa Repubulika ikindi kibazo gikomeje kuba ikibazo koko mwitorero aho bagaruriye umuvugizi wungirije Karangwa John ku mwanya w'umuvugizi wungirije kandi yaramaze amezi umunani afunze akaba gikurikiranwe n'urukiko kubwo gukoresha impapuro mpimbano diplome zitigeze zibaho mu buryo butari bwo kuko nubwo ndi umuturage ndabikurikirana nkasoma nkamenya ibizima n'ibitari bizima dore ko n'ikigo kibishinzwe cy'u Rwanda High Education Council HEC cyemeje ko diplome z'uyu muvugizi zitigeze zibaho nk'uko bigaragazwa n'ibibaruwa yasohowe n'icyo kigo nkaba ntumva neza uko urukiko rwamugize umwere nkibaza niba icyo kigo kitemewe mu Rwanda bityo bikaba byarazanye umwiryane mu buyobozi bukuru bwa ADEPR aho ubu harimo ibice bibiri igice kiyobowe na Karuranga Freeman n'igice kiyobowe na Karangwa John sobanurira abakurikira IMPUHWE TV iyi ngingo ya Karangwa John iyi ngingo ya Karangwa John icyambere iranama y'ubutegetsi yagombaga gushingira ko Karangwa John ariwe wahagaritse Sibomana na Tom Rwagasana ko bari bafunzwe amezi abiri bahita babahagarika ndetse baranabaca burundu ko bakoze umuga ko bagize umugayo bagafungwa arangije barangije kubaca nabo ndanabashimira ahubwo nanabasaba ko nanabasaba kutazajana itorero mu nyiko ngo bari kurega ngimishahara ngibiki niba bikora nabo nzamenya ko nabo baba bari bisambo nzamenya ko bari bakora bakurikije amafaranga kuko mukurahira ubundi arega n'iryo tegeko niryubahirizwe ryandikwe no mu gitabo cy'amategeko ya ADEPR kumupasitoro wese ugize ibibazo azazaravaho ntasaba imishahara kuko barahira bavuga ko bagiye gukorera ubusa nako umuhamagaro rero iyi seya yagombaga kubona ko na Karangwa afunzwe nkuko yaciye abandi nayo akimara kugezwa muri gereza bamaze kumwambikura mwenda w'imfungwa se yagombaga guterana ikamuhagarika by'agateganyo ndetse mu mwanya we bakaba basizeho uwo kuba amuhagarariye noneho ngiye nk'umukirisitu narabyibazaga ntiyise yakidaterana sibyo ugasanga nabaza nk'abashumba ba ADEPR abarijionari nje nkunda kubaza kuko nta muntu ngirira kubwoba uzi ukuntu batsubizaga ngo Karangwa ngafite bashuti be bakora muri leta muri RGB mu basirikare bakomeye ngo muki ngo nibo babitegeka ngo nibo bategeka ngo nasimbuzwe maze nkata ireka kuri manganya muri leta Kagame ntabwo ibyo bibaga ntabwo muja mubona ukuntu Kagame abwizaga abayobozi ukuri bazaga mu byaro bambaye za nkweto zihagaze nk'ibyuma akababaza atariko mubaga mugiye mu kazi ni ibiki noneho hari igihe nigeze no kubaza umushumba wo mu biro ukora muri ADEPR nashatse kuvuga izina ndamubaza Nurese ubu kameza giye gushira ubu mu biro byushizwe ubuzima bw'itorero haba monde
aho se kuki mutabahagarika ah ngo karangwa arashigikiwe ngo n'ubuyobozi ngo nibwo butegeka ngo mureke kuba ngo mureke kuba mumushizeho ngakurikiranwe kubindi ngo bitajanye nibindi ngo hari birimo ngo oh ibyo yakurikiranwa ho byose ibyibyaha nibyaba bibuza abaturage amahoro aramutse akurikiranweho wendi bindi bidahuye n'idini nabyo urumva byaba ari ibyaha bibongamiye abanyarwanda none ibya kabiri nabyo bibogabiye abanyarwanda kuko abakisitu ba ADEPR turi abanyarwanda ibyo rero abashumba bose ubajije urumva ko mutorero harimo ikintu kitera bwoba cyo gutera abantu bwoba kaburi nka karuranga wenda nka karuranga njya numva ngo yabaye ngo kera ari umujandarume muri leta ya yahozeho ya mbere ya mbere ya genocide yakorewe abatutsi ngo ari umujandarume ukomeye akaba niba yari umujandarume wenda icyo gihe tuvuge akaba wenda afite nk'umujenerali muri iki gisirikare cyacu wo baba barakoranaga icyo gihe akaba ari generali mukuru ni kandi bakaba bataganira cyane akaba tana uwo mujenerali atamufasha kwica ibintu ari kugasanga nk'umuntu aravuze ngo karuranga ziranye nanuza ngo uramenye data we ngo uramenye ngo bitagukora ngo ibyo rero ugasanga bari kubesha niba John agezeyo ugasanga arabesha ngo nje ngo ndi inkotanyi ngo kunkoraho ngo muzi uko nageze hano si wenda akavuga gutyo ni urugero ibyo ni ukutegekesha itorero igitugu urumva ni ugutegekesha itorero ubwoba bw'abakirisitu nuvuga baraguce iki ibyo no bigomba kuvaho nibyo rero karurangira namba ya seya yagombaga kubwira karuranga ngo reka dukore inama dushaka undi wo kubasimbuye umuvugizi wungirije ufunzwe by'agateganyo mu gihe tukinonosora uko bizagenda ariko kubera bya bindi ngo ni mu nsimbuza murakabona ngo mfite igingo ngabashuti urumva ngo nicyo cyatumye adasimburwa ari nabyo nabwenyaye kwa perezida wa Repubulika nti niba ari byo koko niba aba bayobozi bacu ba ADEPR bitwaza harimo izindi nzego bitwaza koko uretse ko ibyinshi abantu bakunda no kubesha bakibeshera ugasanga umuntu aribesheye sibyo niba ari byo koko nyakwa perezida wa Repubulika nagiraga ngo azanabiperereze nasanga ko hari abantu bihishe inyuma yaba by'ikitorero azaba dufungire hubwo abafunge noneho icya se Adrien reka nkubaze ubihakana ukurikije iki woro muturage biburera iyo ubona umuntu afungwa amezi 8 nta mwanzuro urafatwa koko niba barakubwiye bati hariho izindi nzego hariho abantu batuyoborera ubundi se koko wowe uko bari abayobozi bajyaho urakuze okay uko bari abayobozi bajyaho ntabwo nkuze sibyo ibyonzi sibyo impamvu ntakuzi nuko ntagira uruhare mu kubatora none si ko batorwa mushumba paruwasi yanjye nyobora abagarimo kariwe nagatumye ubuse uko bajaga uko bageraga hano muri hoteli bakitora harubatoraga na muntu batoraga byo rwose reka nkurugero n'ubu nje uyu munsi ungize amahirwe nkagera muri ayo matora ayo baba bari gutora nje sabashumba 30 basoza baba bashomba 30 z'ubwoba bayoborana iyo wa mujana yashayo aba bashumba buturere ndakubwiye nubwo wa mujana mu gishanga yashayo iyo wa muyobora ngo sinyibi de ngo sinyibi umuvugizi aze ngo sinyibe yemeraho kugira ngo ari kumwanya we wazobwo babayoborana abo ntazi se nibanda noneho icyo nshaka kukubwira ko nanjye ubwanjye ubungubu habaye amatora inkagira amahirwe nkayageramo saba shumba 30 buturere
nabi ndembo batanu sibawe 35 wenda nabandi bibigo nk'abutuntu nka batanu si 40 nanje ubwaje nabagura nabagura njenja no kugurisha umurima cyano kugurisha umurima nkabagura nini mu ntore none se mucaro yo turi mu matora mbere mu myaka yasize hari ijya abayobozi b'imidugudu umuyobozi yaremeraga kagura murefu y'ikigacyo ati munje inyuma kandi adahembwa sibyo none wowe icyo kwari uko leta yabitahuye none wowe urashaka kubwira ko karurangana na karangwa gufata abantu 40 bakabwira ati mudutore tuzanabagira abanaba urumva byabananira rero njewe nzemera kayinjugira guruhare nzemera ko iyo batorerwaga mpazi ari uko umushumba wa paruwasi agiye muri iyo sentorera naho ubu ngubu sinabyemera nta iyo batorerwaga nago mbazi nta mpazi njewe ariko yewe uretse guseka perezida wa repubulika kukinje mutora ikofi yanje ndayibuze ngo mwerekaga karita kitora kuki ntora abadepetes kuki ntora meya kuki ntagomba gutora umuvugizi noneho kuki ntagomba gutora regionale birababaje ufata umuntu wanywagura umugi wanywaga igikwi wacu tukita igikwi umuvaniyo yari mayibobo hano yari he umufate umubwire uti batizwa vuba dore nabaye umuvugizi mve ku ngoma nkwimitse nta bibiri yazi ntayobokamana TV nango imuwe tifazi ahubwo yihutire muri tede mama etede baje nanjube tede ndayizi kuko kuri paruwasi yacu bashizeho amahugurwa ntangira kwigaho gato cokora kubera imirimo nkora ndananirwa ariko nkubu uka besireka kubaza nkubu ni nkuko wapfata ngadiriyane ngugiye kugira umuvugizi kandi umuvugizi wibuke ko arugomba guhora arigisha abantu ijambo ry'Imana akabwiriza ungire ngo ni umuvugizi wungirije nuragiza kungira umuvugizi wungirije kubera amafaranga n'ikimenyane ubu mwanje nazageza hehe abakirisito iryo jambo ry'Imana nabahanirihe kandi abenshi bari hubu bimereye nkanje hano ni nkanje ubu naguha n'ingero z'abapasitoro nzibo bahirikiyemo ari nk'amabandi ari nk'abajura besi ku buryo ariko kankubaza umupasitoro nk'umupasitoro ubundi umupasitoro wambara ikoboyi akayiregeza ubundi pasitoro agomba no kugira ibimuranga pasitoro nje buriya hari n'ikintu nenga abapasitoro ba ADEPR biriya bintu baje kutwigisha imbere batafunze amapesi y'ikoti hano nabwo ntabyemeraga umupasitoro agomba kujya kwigisha kubwiriza yambaye ikositimu na karuvati njewe buriya niyo ngiye kunyigisha imbere utambaye karuvate ni kositimu ntabwo mbyemeraga itorero ntabwo ari inama y'akagari buriya biriya abapadiri bakora ndabikundaga cyane byo kwambara umwenda w'ikanzu n'abaporoso ndabikunda sibyo ni batandukanye ibintu byo kuyobora abaturage biranambabaza ubu none haba pasitoro bacu uzi n'ikindi kimbabazaga ari umupasitoro aragiye kumva numva arambwiye ngo diriya nashakaga ko tuzaganira muri iyi minsi ndagukumbuye ariko ndi gusaba konji tuzaganira bagiye kuma konji y'ukwezi ayiwe data mu murimo w'Imana harimo iki konji musenyeri Kambanda nanga musenyeri Rambanda agiraga konji umusenyeri umukozi w'Imana agiraga konji mu by'Imana harimo konji y'ukwezi konji ya mezi atatu niko
wendi yo barebana kandi kantu bakita hari oya numuvugizi hari ikigado yarari gukora numva ndabavuze bogo mfite konje sinza bamamage ngo mfite konje konje vraiment donc ntabwo niza ari kureka nkiremo vraiment donc reka twigarukire ku ibaruwa yawe torero bari gize nk'ibigo by'ubucuruzi ubu nkanje atiriane ndikorera ndikorera n'inkuru tuntu dutoya tumbeshaho sinibe nkabona nuko nsenga imana neza nkatura amaturi imana nkagirira neza abababaye ntabwo ndi kubyirata ya reka tugaruka ni nje ugeragaho nkihakonji nkavuganirekani hagakonji ariko umuntu umukozi w'imana n'esi Yesu yigeze agira konji ndakubaza uzansomera ahantu ho Yesu yigeze agira konji y'ukwezi sibyo bigaragara itorero ryacu ntabwo rikiri itorero ahubwo ni ibigo by'ubucuruzi nje hari umuntu merutse kubwira umuntu urumva hari umupasitori w'iwacu merutse kubwira yoye paruwasi runaka yaranciyemo gatatu naramubwira ariko pasito ubu mubonaga ibintu mwirirwaga murakora mu rusenge mu nsengero zacu kuki ku cumweru uzi ngo ngabako nabure b'amaprowasi uzi ngo bigiraga basenga ku cumweru bagasenga gasoma bibiliya rekada babaga bameze bacu bari gutitira barekererejwe no kumva ngamatura yabodetse bagahita bakora buri umukona burutagejeje message y'amaturo yabonetse ngubundi ngo sasaba zuzuye ngo karuranga abagamaze kumenya amaturo ginjiye aho kumenya abihanye naho kumenya abakisitu barwaye bafite ibibazo baburaye bari kumenya amaturo yuzuye ku bwasabwa imana akiyobora ADEPR mbere erega njewe nago nari mbizi cyane ariko kari agasaza kuburya kari katuyoboye neza nubwo ntari nkasi pe so kukubesha ariko ubundi n'ibikorwa by'amajambere dufite muri iki gihe niko burya ubundi bikorwa by'amajambere dufite si muri iki gihe byubatswe kuri izi ngoma nibihe hatazagira uwiyitirira Dove Hotel ariko ibyumba bujuje iyindi nziza baba yewewe bujuje iyindi myiza si uza madeni fite ahubwo ntabyuze ahubwo ore ku mudugudu wacu nsengeraho paruwasi yacu hari amafaranga ya buri kwezi abakisitu badushize mu byiciro dutanga gakava kuri paruwasi gakaja aho ngo kwishura ngo kredi yiyo yaho hantu urumva byarananiranye nabyo byarazambye nabyo byarazambye ibikorwa by'amajambere dufite kigaragara ni ibikorwa ibyinshi nibyo navuga ko ari byo kuri ku bwasabwa imana no kubyambere bya kera.